Nongeye guha ikaze wowe wahisemo gukurikirana YouTube yacu. Muribuka ko video y'ubushize ubwo mwiriwe kubereka inkoko. Nkuko musanzwe mubizi, tuzaba tuganira ku bintu bitandukanye. Inkoko, ubworozi bwazo n'ibindi bintu bitandukanye bishobora kwinjiza amafaranga kubera ko tubeshaho kuri iyi si nta mafaranga. Kandi ndakubwiza ukuri, ufite amafaranga icyubahiro urakibona, ugira ubuzima bwiza, umuryango ukabaho neza, ndetse nawe ukabaho wishimye. Rero niyo mpamvu nahisemo kujya mbagezaho utuntu tumwe na tumwe dushobora kwinjiriza amafaranga kugira ngo umenye ngo dukora dute, cyangwa se bikorwa gute, se wabitangira ute. Rero niyo mpamvu nahisemo kubashyiriraho n'ubworozi, bashyitiramo ubworozi bw'inkoko. Video y'inkoko y'ubushize duhereye ku ya mbere naberekaga imishwi nari mfite ngiye gutangira ubucuruzi bw'inkoko, kuko nari mfite inkoko nini, mfite n'inkoko ntoya, avuga ko inini nshaka kuzitangira kuzicuruza. Ariko naje guhura n'imbogamizi, ndetse navuga ko ari ikigerezo cyankomereye, ariyo mpamvu nkubwira ngo nawe ntuzacike intege. Natangiranye inkoko nkuru 40, ntangirana imishwi 53. Urumva ko zose zari 93. Mu gutangira kwanjye numvaga ko nk'umuntu ujya gutangira umushinga nzajya nkuru ngura inkoko zikiri ntoya, izo twita ibigwano, hanyuma nkazorora nk'amezi nk'abiri cyangwa se amezi atatu, noneho nkazishyira ku isoko. Ariko buriya ibyo umuntu apanga cyangwa se ibyo umuntu atekereza siko bigenda. Nk'umuntu washakaga kugira icyo ngeraho cyangwa se inyungu runaka mbona, numvaga ko ari ibintu bishoboka kandi nabibara koko nkabona birashoboka. Nagiye rero ngura amasake, nkagura inkokokazi, ariko naje gukora ikosa rimwe, naje no kwibuka ko ishobora kumbera imbogamizi ikomeye. Ikintu cya mbere, naguraga inkoko ku borozi batandukanye kuko naziguraga mu isoko. Icya kabiri, nkagura ubwoko butandukanye, nkagura inyarwanda, nkagura izivangiye. Niko nabigenzaga. Noneho nkaza izo nkoko nkazihuriza mu kiraro kimwe. Ushobora kwibaza ati se ikosa ririmo aho ngaho ni irihe? Ni ukuvuga ngo ibanga ry'inkoko rya mbere ni ukumenya ubwoko bw'inkoko uguze ubwo ari bwo. Irya kabiri ni ukumenya ngo inkoko zikoresha iyihe miti. Irya gatatu, inkoko imiti zifata ku gihe gihe runaka. Icyo ni ibanga rikomeye, kumenya ngo umunsi n'uyu, ukwezi kunuko, zifata imiti iniyi irwanya indwara izi n'izi. Ndagira ngo unkurikirane neza, nawe utazakorera ikosa mbere y'uko utangira uyu mushinga wawe, uzabe uzi ibyo ugiye gukora ibyo ari byo. Nongera kwibutsa utarakora subscribe, kanda subscribe kugira ngo umfashe kuzamura YouTube channel izajya bagezaho utuntu tugiye dutandukanye ku mpande n'impande, kugira ngo tubashe kwiteza imbere mu bikorwa bitandukanye. Turakomeje rero, ikosa nakoze rero ni irihe? Irya mbere, naguraga inkoko ntitaye ku bwoko bwayo. Irya kabiri, naguraga inkoko zororewe ahantu hatandukanye. Irya gatatu, nagura inkoko ntazi nimba zarafashe imiti runaka. Ibyo ngibyo biri mu bintu byabashije kumpombya inkoko 40 zose, nk'uko mbikubwira zagiye zipfa umunsi ku wundi ntazi ngo ziricwa n'iki. Ni ukuvuga ngo ikosa rya mbere ryabayeho
yo kuba naragiye ngura inkoko ntazi niba zarafashe imiti nicyo kintu cya mbere cyabashije kwica izo nkoko kubera ko zahuraga na bwa burwayi bigatuma uzica kubera ko zitari zarafashe imiti ikindi kandi kabone nubwo haba ari mu izo nzima naguze nashobora kuba nagura inkoko ntazi niba yanduye indwara runaka cyangwa se nifite indwara runaka nayigeza mu rugo ikajya mu kiraro n'uzindi ikaba yazanduza ya ndwara yari ifite kuko buri inkoko ishobora kuba ifite indwara itagaragara ariko iyifite ibyo ni ibintu bisanzwe nko ku muntu no ku bantu bibaho ushobora kuba urwaye indwara runaka itagaragara ariko ikaba yabasha kwanduza undi muntu ibyo rero byarabaye inkoko zaranduye zigenda zanduza izindi zifite indwara zindi zitandukanye zose zirapfa zirashira gusa ntibyanciye intege nagumanye ya mishwi kuko muri ya mishwi hapfuyemo imishwi ibiri yonyine ibyo nkubwira ko buriya ubutagomba gucika intege iyo mishwi nayo nayiguze imaze ukwezi kumwe aho yari yororewe kuko buriya iyo ugitangira umushinga w'inkoko hari kugura umushwi umunsi umwe hari n'ushobora kuba wagura umushwi umaze icyumweru cyangwa se n'ukwezi muri uko kwezi byibuze hari imiti runaka ziba zarabashe gufata izirinda indwara zishobora kuba zahura nazo kugira ngo zitabasha kuba zabasha kuba zapfa zikiri ntoya icyo gihe rero iyo mishwi yo naguze nahisemo igihe runaka imaze kuko buriya kudemara cyangwa se gukuza umushwi ugitangira ku munsi ukifite umunsi umwe wo kuw'amavuko ni ibintu bigorana rero naguze zifite umunsi umwe zifite ukwezi kumwe kandi mpitamo ubwoko nahisemo ubwoko bita saso saso nk'uko nabibabwiyeho ni ubwoko bw'inkoko bumeze nk'inyarwanda ivangiye n'inzungu noneho kandi ikindi cya saso ni uko ari inkoko ibasha kwihanganira indwara iyo ari yo yose ibasha kugira resistance ku ndwara bitandukanye n'izindi nkoko z'amagi tuzi cyangwa se izindi zitandukanye zimwe bita ngo ni bituburano twavamo za Isa Brown n'ubundi bwoko bugiye butandukanye ziriya rero ni za nkoko zimeze zitoroshye kuzorora kubera ko ntizibasha kwihanganira indwara biragoye kugira ngo zihanganire indwara gusa nazo ni ubwoko bwiza kubera ko ni inkoko z'amagi ushobora kuba wakorora ukunguka cyane nabyo tuzabiganiraho tuzagana kuri buri bwoko bw'inkoko turebe ese ni ubuhe bwoko bwiza umuntu ashobora kuba wakorora ukabasha kubona inyungu tuzavuga ku bwoko bwinshi bugiye butandukanye ariko icyo nashaka kubabwira ni uko izi saso ubwo ni ubwoko bwiza kubera ko burarezista ku ndwara rero nibwo nahisemo kugira ngo mbe naheraho mero nabasha kwiga ibintu bigiye bitandukanye maze menye uko inkoko zibasha kuba zororwa cyangwa se umuntu yazitaho icyo yakoresha n'uburyo bigenda rero nk'uko nababwiye izi nkoko zimaze kugira amezi ane urumva ko zirabura amezi abiri kugira ngo zitangire kuba zate cyangwa se ukwezi kumwe kubera ko ubundi inkoko zitangira gutera ku cyumweru cya 18 urumva rero birashoboka ko zatinda ariko icyo nakubwira ni uko iyo uzigaburiye neza ku cyumweru cya 18 19 gutyo inkoko zibasha kuba ziri gutera rero murabona ko zimeze neza urebye zifite ubuzima bwiza rero ndagushishikariza ko nawe wazabasha gutinyuka ukinjiramo ubworozi bw'inkoko rero tuzagenda tuganira ku bitandukanye mbabwire uko aho bigeze tuzaganira ese niba ushaka korora inkoko n'icyo wakora kugira ngo ubashe kuba nawe wabyinjiramo cyangwa se n'uwo umenya ukeneye ni bihe bintu by'ingenzi ukeneye kumenya ku bijyanye n'ubworozi bw'inkoko rero tuzakomeza kubana mbifuriza ko
namwe mwatera imbere cyangwa se kuba ufite igishoro runaka ukavutse nagikoresha iki ese biraba nuko numva ngo bibamo imbogamizi ngo inkoko ngo zirapfa ngo bigenda gutya na gutya business yose cyangwa se ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kugenda neza cyangwa kikagenda nabi icy'ingenzi ni uko ubasha kumenya gufata risque ukamenya ngo ndakora iki ndashakira he ugatinyuka nzabereka ni iki ni gute watangira ese ni ibihe biciro wa muntu yakoresha mu korora inkoko ese byansaba iki byansaba amafaranga angahe kugira ngo mbashe korora inkoko kuva ku munsi wa mbere kugeza ku cyumweru cya 18 kubera yuko ku munsi wa mbere kugeza ku cyumweru cya 18 uba ugabura gusa ubu spendinga gusa abantu benshi barabitinya bavuga se iki gihe cyose byagenda gute se nazapfa ese nzazigabura gute inkoko zirarya zirakonsoma ni umushinga ugoye mu by'ukuri tuzabana tubiganireho byose kuva ku kantu ka mbere kugeza ku ka nyuma turebe ni iki usabwa bigenda bite inyungu irimo ni iyihe muri ubu bworozi bw'inkoko rero ndagushishikariza utarakora subscribe ndakwinginze kugira ngo ubashe kuba wadushyigikira ugakanda like ugakora share ugashyiramo na comment ukatubwira icyo wifuza ko tuzaganira muri video y'ubutaha cyangwa se amatsiko ufite runaka kuri ubu bworozi bw'inkoko rero ndagushimiye aho wabanye nanjye wakomeje gukurikirana cyangwa se kumva ubutumwa nkwifuriza yuko nzakomeza kukugezaho uyu mushinga akantu ku kandi nubwo ngenda mvangamo andi mavideo atandukanye ariko tuzabane dukurikirane kugira ngo umenye ngo byatangiye gute buriya bitangiranye n'umuntu uko nanjye n'umushinga nshaka gutangira ndetse nkawukomeza nkawugira umushinga uhoraho rero ndakwifuriza ko nawe wazabana nanjye kugira ngo nawe tuzagendane mukomeze kugubwa neza Imana ibane namwe kandi imishinga yanyu ndabifuriza ko mwayikomeza mutinyuke mukore byose birashoboka ndabashimiye kuba mwabanye nanjye murakoze murakarama Imana ibarinde.